ikintu cyo gusigana hano tubonye harimo abize abasoje secondary school, hakabamo abize kaminuza. Noneho imyaka ku basoje secondary school ni imyaka 18, ukaba utarengeje ingahe iriya twabonye 21. Noneho kubize kaminuza ukaba utarengeje imyaka 25, ariko noneho kubize ubumenyi buri special cyangwa se bafite ubumenyi buri gihariye, abize amashuri yihariye nka ziriya za engineering na za medicine na bindi, naho bo bakaba n'ubundi bakomye kwemerwa na za veterinary n'ibindi. Bantu banjye mumeze neza, hano bari dofisho nk'ibisanzwe murakaza neza ku Burezi Rwanda TV. None hanga rero muri kubibona turi kuri X ya RCS cyangwa se Rwanda Collection Service, ikigo gishinzwe igorora hano mu Rwanda. Mu minsi ishize nibwo twe twabonye ko RDF iri guhamagarira abasore n'inkumi bujuje ibisabwa kwinjira mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rw'abasirikare bato. Hano rero RCS cyangwa se Rwanda Collection Service imaze kubona ishyira ahagaragara itangazo rirebana n'abashaka kwinjira mu rwego rw'igorora cyangwa mu kigo cy'igihugu gishinzwe igorora, ariko ku rwego rw'aba ofisiye. Harimo umwaka umwe, hari n'abagomba kwiga imyaka 4. Birumvikana neza ko harimo abasoje amashuri 6 yisumbuye, harimo n'abasoje amashuri icyiciro cya mbere cya kaminuza, hari n'abasoje icya kabiri cya kaminuza, ubwo ni A0 na A1 na AD muri secondary school. Ubwo umuntu birumvikana neza ko mwese mugira ute mwisanga katunyuzemo amaso. Gusa mbere ko tunyuzamo amaso narakubwiye ngo uburezi, akazi na technology byose ni byawe. Hano amahirwe yose abonetse tutatuyabagezaho mu bambere tukabereka nuko biragenda. Hano dokima zose murazibona, ibisabwa, igihe n'amatariki byose tubirebe. Noneho kandi nagira nkubwire ngo wowe ugeze hano bwa mbere kandi subscribe ufungure zigera tujye tubana igihe cyose kugira ngo hatazagira amakuru na make agucika. Wowe hasanzwe kandi nawe mushyashya kandi like, ahasigaye nabwo tujye tubana igihe cyose. Muhawe ikaze. Murabona rero hano bavuze ngo ubuyobozi bw'urwego rw'u Rwanda atangaza kwifuza kwinjira muri RCS ku rwego rwa ofisiye. Ubuyobozi bw'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora RCS buramenyesha abanyarwanda bose bifuza kwinjira muri RCS ku rwego rw'aba ofisiye ko kwiyandikisha mu turere bizatangira tariki ya 10 Kamena kugeza ku tariki ya 29 Kamena 2026. Ubwo bivuze ngo tayari ejo hashize uyu munsi tariki nibwo batangiye. Abatazabona umwanya wo kwiyandikisha bazaza ku munsi w'ikizamini. Ubwo n'uvuga ngo ntibivuze ko utabonye kuza kwiyandikisha ku munsi w'ikizamini utaza. Abujuje ibisabwa bagomba kuba kuza bitwaje inyandiko yujujwe neza iboneka ku rubuga rw'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora www.rcs.gov.rw, izomekwaho fotokopi y'indangamuntu n'ifoto ngufi ebyiri za pasiporo. Ubwo iyo fomu iyi fomu ni nayiba downloading, ni iyi ngiyi, nayo turaza turenyuzamo amaso nta kibazo. Noneho abaziyandikisha ku rwego rwa ofisiye baziga umwaka umwe n'imyaka 4, bo n'abaziga umwaka umwe cyangwa n'imyaka 4 bose bagomba kuba abujuje ibi bikurikira. Icyambere, kuba uri umunyarwanda, kuba ufite ubuzima buzira umuze, kuba utarigeze uhamwa n'icyaha, kuba udakurikiranywe icyaha, kuba utarirukanwe mu burundu mu kazi ko mu butegetsi bwite bwa leta keretse warakorewe ihanagurwa busemaga, kuba utagaragara ku rutonde rw'ababujijwe kuba abakozi ba leta, kuba urinda kimwe mu mico no mu myifatire, kuba ufite ubushake bwo kwinjira muri Rwanda Correctional Service cyangwa se muri RCS, kuba witeguye gukorera aho ariho hose mu gihugu. Kubaziga mu mwaka umwe abiyandikisha bagomba kuba bujuje ibi bikurikira.
byumve neza, abaziga umwaka umwe bagahita basoza, ni ukuvuga agomba kuba ufite imyaka hagati ya 18 na 25, ubwo nyine nturi munsi ya 18 ntunarengeje 25. Kuba wararangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza ufite impamyabumenyi ya A0, kuba wararangije icyiciro cya mbere cya kaminuza IPRS cyangwa se Rwanda Polytechnic ufite impamyabumenyi ya A1, ubwo hano ushaka warize nka UR cyaze no kaminuza zindi ufite A0 cyangwa se warize RP warize imyaka 3 ufite A1. Abafite umwihariko kubize ubuvuzi medicine, engineer cyangwa se engineer, ubuforomo nursing, amategeko law, uburezi education, ubuvuzi bw'amatungo veterinary medicine, ndetse n'ubuvuzi bw'imitekerereze clinical psychology, bagomba kuba batarengeje imyaka 27. Noneho sasa ku rwego kubaziga imyaka 4, ubwo ngo ntingana n'ubunufikana nabize kaminuza. Noneho kubaziga imyaka 4 biyandikisha bagomba kuba bujuje nabo ibi bikurikira: kuba afite imyaka hagati ya 18 na 21, kuba wararangije amashuri 6 yisumbuye, ubwo ni AD, kandi ufite amanota akwemerera kujya muri kaminuza y'u Rwanda, kuba witeguye kwiga ishami rimwe riri mu mashami yo muri kaminuza y'u Rwanda ariyo akurikira: general medicine, general nursing, computer engineering ndetse na dental surgery. Ubwo tayari hano birumvikana neza isomo ushobora kwisangamo karyiga, uretse ayandi yose ni computer engineering, uba bitarize ibintu bifitanye isano na medicine cyangwa se nizo za PCM na ko za MCB. Computer engineering byo wayiga, birumvikana neza ko hano nta kabuza wagenda. Abazaba biyandikishije kandi bujuje bisabwa baziga amashami yavuzwe haruguru bijyanye n'ibyo bize mu mashuri yisumbuye, bafite amanota atari munsi ya 70 kubize science. Vanga bize science bo nibo bari gusabwa amanota atari munsi ya 70. Okay, noneho hano barakomeza batubwira ati nk'abiyandikisha abasabaga kuzitwaza ibi bikurikira: mbere na mbere harimo icyemezo cy'amavuko, indangamuntu, icyemezo cy'amashuri yize kiriho umukono wa noteri, ubwo ni notified diploma, ni diploma notifiye, icyemezo cy'ubudakemwa mu mico no mu myifatire byemejwe n'umuyobozi w'umurenge, icyemezo cyo kuba atarakatiwe n'inkiko, icyemezo cyo kigaragaza ko ari ingaragu, icyemezo cyo kwa muganga cyemejwe na muganga wemewe na leta ko nyine ubwo ari muzima. Ubwo noneho ibijyanye abiyandikishije bazakora ibizamini by'ijonjora kuva ku itariki ya 30 Kamena, ubwo ni mu kwa 6 2026 kugeza tariki 2 Nyakanga z'ukwa 2026, ubwo ni mu kwa 7 saa 3 za mu gitondo ahakurikira. Abo biyandikishije bazakora ibizamini by'ijonjora kuva tariki ya 30 kugeza ku tariki 2 Nyakanga. Ubwo hejuru bivuze yuko noneho hahandi twabonye ko kansubira inyuma gatoya, twabonye ko kwiyandikisha mu turere bizatangira tariki ya 10 Kamena kugeza kuri 29 Kamena. Ubwo no kwiyandikisha. Noneho gukora ibizamini by'ijonjora bwo ni tariki 30 Kamena kugeza kuri 2 Nyakanga ahakurikira. Intara y'Amajyaruguru, gusa mbere ko dukomeza muntu wanjye none subscribe wayikora. Abiyandikishije mu turere twa Gicumbi, Musanze, Burera, Gakenke na Rulindo bazakorera ibizamini by'ijonjora kuri stade Ubworoherane ku itariki ya 30 Kamena 2026. Intara y'Iburengerazuba biyandikishije mu turere twa Rubavu, Nyabihu, Ngororero na Rutsiro bazakorera ibizamini by'ijonjora muri stade ya Rubavu tariki ya 30 Kamena. Abiyandikishije mu turere twa Rusizi, Nyamasheke na Karongi aho n'ubundi n'intara y'Iburengerazuba bazakora ibizamini by'ijonjora kuri stade ya Rusizi tariki 2 Nyakanga. Noneho intara y'Iburasirazuba abiyandikishije mu turere twa
Rwamagana, Kayonza, Ngoma, Kirehe, Gatsibo na Nyagatare bazakorera ibizamini by'ijonjora ku biro by'akarere ka Kayonza ku itariki 30 Kamena. Noneho intara y'Amajyepfo, abiyandikishije mu turere twa Huye, Nyamagabe, Nyaruguru na Gisagara bazakora ibizamini by'ijonjora kuri stade ya Huye ku itariki 30 Kamena. Naho abiyandikishije mu turere twa Muhanga, Nyanza, Ruhango na Kamonyi bazakorera ibizamini by'ijonjora kuri stade ya Muhanga ku itariki ya 1 Nyakanga. Mu mujyi wa Kigali naho n'akarere ka Bugesera, abiyandikishije mu turere twa Nyarugenge, Kicukiro, Gasabo na Bugesera bazakorera ibizamini by'ijonjora ku biro by'akarere ka Gasabo ku itariki ya 1 Nyakanga. Ku bindi bisobanuro hano bashyizeho nimero mushaka kwifashisha, ubwo mutaza kumamagara nge mumbaza ibindi bisobanuro. Bashyizeho 07 76 27 76. Noneho barongera banashyiraho 07 76 26 banashyiraho 07 76 26 Hariko mbabwira ngo rero aya niyo makuru. Fomu murebe muri comment nashyizeho linki ngiyi rwose ya RCS recruitment form ni yingiyi. Iyo linki muyirebe muri comment niho nayishyize, uraza uyuzuze nta kibazo rwose. Ni yingiyi uraza uyuzuze, asigaye ubwo nawe uzayitwaza nyine nkuko nayo wabonye iri mu bintu bisabwa. Ubwo rero nkaba nababwira ngo mwe twabanye muri iyi video, ndabashimira cyane kubitwitange mwagize, kandi babwira ngo ngewe hano ku uburezi, akazi na tekinoloji byose ni ibyawe. Ubwo birumvikana neza ko ikintu cyo gusigarana hano tubonye yuko harimo imyaka katurebe, harimo abize ikintu cyo gusigarana hano tubonye harimo abize abasoje secondary school, hakabamo abize kaminuza. Noneho imyaka ku basoje secondary school ni imyaka 18, ukaba utarengeje ingahe iriya twabonye 21. Noneho kubize kaminuza ukaba utarengeje imyaka 25. Ariko noneho kubize ubumenyi buri special cyangwa se bafite ubumenyi buri bwihariye, abize amashuri yihariye nka ziriya za engineering na za medicine na bindi, naho bo bakaba n'ubundi bakomye kwemerwa na za veterinary n'ibiki. Wenda ikindi tubonye cy'ingenzi nari amatariki yo kujya mu bizamini by'ijonjora kuri buri ntara na mujyi wa Kigali, ndetse no kwiyandikisha mu turere igihe bizatangirira. Bye bye rero, God bless you, Imana ibarinde.